Nyuma y'iminsi itari mikeya, Vestine na Dorcas ndetse na Irene harimo umwuka utari mwiza hagati yabo. Irene Murindahabi ari we manager wabo. Ni ukuvuga ngo rero uyu munsi bafashe umwanzuro wo gukora ku giti cyabo, ndetse bikorera, bimanagingira ibintu byabo cyangwa se umuziki wabo. Ngira ngo nk'uko mwabibonye rero, bafunguye YouTube nshyashya yabo yafunguwe ku munsi w'ejo, akaba iyi ariyo ndirimbo ya mbere bashyizeho. Reka mbanze nkwereke kano kantu gatoya, uretse mbanze nkwereke kano kantu. Iyaba imigambi y'abantu ariyo shyira akadomo ka nyuma ku buzima n'ubugingo bwacu, simba nkiri. Ni ukuvuga ngo nucheckinga telefone yawe muri status zawe zasohotse ku munsi w'ejo wo ku wa mbere mu masaha ya nimugoroba, hafi mu ijoro, ni ukuvuga ngo ntabwo uri bubure abantu 15 byibuza, abakeya ntabwo uri bubure abantu 15 bamaze gushyira ku ma status yabo aka kantu cyangwa se iyi ndirimbo, aka kantu ko kwamamaza indirimbo nshyashya ya Dorcas na Vestina. Akaba ariyo ndirimbo rero ya mbere igeze kuri YouTube channel yabo yitwa Dorcas and Vestine Family. Niba ari ubwa mbere rero duhuriye kuri uyu muyoboro, wakora subscribe kugira ngo amakuru yose agezweho, especially mu murimo w'Imana. Dukora ibiganiro bifite aho bivana umuntu bikamugeza ahandi, spiritually, not ibintu bigiye bitandukanye, ahubwo spiritually. Nimba rero ari ubwa mbere wisanze aha hantu, wakora subscribe kugira ngo dukomeze tubagezeho ibyiza byose biba biri kugenda biza. Hanyuma rero amakuru agezweho nuko Vestine na Dorcas bagiye kujya bakora umuziki wabo ari bo bimanaginga, nta yindi management iri ku ruhande. Nk'uko rero mwabibonye yuko batangiye uru rugendo ku giti cyabo, barutangiye nyuma y'uko bafunguye undi muyoboro cyangwa se indi channel nshyashya yitwa Vestina and Dorcas Family. Niba atari ari ubwa mbere rero wumvise aya makuru, wanyarukira kuri YouTube channel ugasearchinga iryo zina, ukabaha subscribe nimba nawe uri umufana wabo. Hanyuma rero reka nizere ko twabaye neza kandi dukomeze kubana mu bihe byacu biri imbere. Mukore subscribe kugira ngo dukomeze tubagezeho ibyiza nk'ibi ndetse n'ibindi byose bishobora kugira aho bivana ubuzima bwawe, bikaba hari ahandi byakugeza. Ukomeze kugira ibihe byiza.